El mufurte a matafari leto umuntu kanye umuntu niyo programu yange nyine kandi ndimo nenyanya ngire bedi yange na yero haho ninge kulima inyanya uko gatandi goleke goleke hombo anga matafari ngabo ndimo nitatera na hali nicha kale nichale ngabo ko umuntu ni ndimo no tunyanya tuso kubesa kuhama kasente Ningakora nyaka nyino mojo wakuna na nyamba na ntotiza.